ijo nuko bagira ngo kwicara muri ya dini kwicara muri ya torero ribahesha babahesha uburenganzira bwo kwitwa ba Kristo biratandukanye munyumve neza biratandukanye kuba pasteur akuzi kuba mwarimu akuzi kuba barizwa muri korari kuba umuhanuzi kuba umunyamasengesho kuba umuvuga butumwa kuba uri ikindi bitandukanye no kuba warakijijwe niyo mpamvu nshaka gusubiza ikibazo wambajije ngo bose bazajya mu ijuru babwire ngo bose ntago bazajya mu ijuru kuko bose abantu bose baza muri yanyubako ntabwo bakijijwe kuko kuri kamera za Kwizera Yesu TV tubasuhuje mu izina rya Yesu Kristo turasuhuza abantu bari mu Rwanda badukurikirana abakurikirana Kwizera Yesu TV bumva ijambo ry'Imana abakunzi bacu abakunzi b'ijambo ry'Imana abakunzi b'umusaraba turabasuhuje mu izina rya Yesu turasuhuza abantu bari mu Rwanda hanze y'u Rwanda Amerika Asia turasuhuza abantu bari mu Buhinde turasuhuza abantu bari mu bihugu byose ku isi hose amahoro y'Imana nabane namwe turabakiriye rero kuri iyi kamera muratubona uko turi ahangaha turi kumwe n'umudamu turi kumwe n'umugabo nanjye nagira ngo rero tubasuhuze ariko tubahikaze kugira ngo batwibwire Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Umudamu bamwita Tuyisenge Monique ni umukozi w'Imana mu buryo bwose, ni umuhanzi, ni umuvugabutumwa, ni umuhanuzi. Turamwumva mu kanya nawe yivuga. Iburyo bwanjye rero hari umugabo bita Semahoro Theophile nawe ngira ngo umwuka w'Imana uri muri we kandi niko kuri. Umuvuga butumwa no muhanuzi Imana yamuhamagariye gukora umurimo wayo muri iki gihe turabakire mu izina rya Yesu murakoze cyane Semahoro watangira wibwira abantu bari badukurikiye kuri Kwizera Yesu TV ukabasuhuza murakoze cyane amazina nkuko yarabivuze nitwa Semahoro Theophile ndi umugabo mfite umugore mfite n'abana ndakijijwe undi Imana nkunda ari abantu bayo ibindi no bizima busanzwe ufite ikindi yifuza kirenza kuri cyo ngicyo yazanya nti ndi bose nakimubwira ariko no ibyo bihagije murakoze Imana ho mugisha murakoze nitwa Tuyisenge Monique nange nishimiye kubana namwe kuri iki kiganiro turimo ndi umubyeyi w'abana babiri n'umutwara umwe kubw'ibyo rero Yesu aduhana umugisha amen ya muratubona rero mwese uko muri aho mudukurikiranye Imana yo mu ijuru niba duhera umugisha twicaye hano kugira ngo tuganire duhugurane tugirane inama ku by'ijambo ry'Imana ariko mbere yo kwinjira mu kiganiro nyirizina mureke tubanze dusenga Imana n'ubundi twasaba uyu mupapa akadufasha gusenga Imana karimo mu kudusengera Semahoro urakoze data wa twese mu izina rya Yesu turabizi ko ubera hose cyarimwe n'uyu mwanya mwiza wo kuganira ku by'ijambo ryawe turabizi ko kumwe natwe kubera kuri kumwe natwe ibyo tuvuga turabizi ko bigenga nawe mwuka wera w'Imana tubashishe mwuka wera tushoboze ntabari twebwe mu izina rya Kristo Yesu nyemerera twe tugiye kuvuga n'abakameramane n'abandi bose bazakurikirana inyigisho uzagira ibyurema mu izina rya Yesu Kristo ntabwo turi kuvuga nk'abavuga ibyacu turavuga iby'Imana nyemera rero udushyiremo ku mwuka wawe wera udushyira mu bwoko bwawe kugira ngo iri jambo izi mpuguro bigire icyo bikora mu mitima y'abantu bawe kandi bazahinduke bahinduwe n'ijambo ryawe urakoze rero ko witeguye gukora ibyo tuwe dusabye nibyo twibwira mu izina rya Yesu Kristo yakoze Yesu amen kongeye nanone kubishimira kandi tubasuhuza mu izina rya Yesu hanyuma tugiye kuganira ikiganiro gishingiye ku ntego ivuga ngo ese koko abantu bose tubona mu madini niko bafite agakiza nagira ngo tuganire kuri iyo ngingo namwe mudukurikiye birashoboka ko namwe iyo ngingo muyibaza ibyo bibazo mubyibaza ariko twagira ngo twumve icyo abakozi b'Imana babivugaho twumve n'iki ijambo ry'Imana ribivugaho tumenye ese koko abantu bose bari mu madini abantu tubona mu itorero ubwishi bw'abantu niko koko bafite agakiza niko ijuru bazarijyamo murakoze cyane nagira ngo duhere kuri uyu mugabo uri iburyo bwanjye atubwire neza ubyumva ute Semahoro koko abantu bari mu idini abantu bari mu matorero niko bafite agakiza
Josiane urakoze cyane uzanye intanganyamatsiko nziza buri wese yakwishimira kumva ndetse no kuganira no kuganiraho kubera yuko iyo uganiriye n'abantu benshi usanga hari ibintu hari ubumenyi bw'ibanze nitubwibanze bataragira bujyanye n'itorero bubijyanye no gukizwa mubijyanye n'urugendo rwo kujya mu ijuru rero ndifuza ko tujya kujya kwitonda tugahera hasi tukabanza kumenya ngo ese ubundi itorero ni iki kabantu bose bavuga ngo itorero abantu bari mu matorero madini ese ubundi itorero ni iki itaramenya itorero biragoye kushobora kushobora harabitiranye itorero bakitiranye n'inyubako maze bibutse yuko itorero n'inyubako ni ibintu bitandukanye amadini n'imiryango ngenda yita nk'imiryango bitandukanye n'icyo bita itorero cyo ni cyambere kindi cyakabiri kugira ngo tuze kubyiga neza abantu babanze babyumve kindi cyakabiri icyo bavuga agakiza ni iki agakiza akakiza ntabwo ari kuza mu itorero agakiza ntabwo ari kuza mu idini hari igihe abantu bitirana kwatendinga nkoresha terime y'amahanga hari abantu babumva kwitabira bakagira ngo bibaha uburenganzira bw'agakiza ntabwo kuza mu itorero ari agakiza ntabwo kwinjira mu rusengero ari agakiza ntabwo guhabwa inshingano no kubona buri cyumweru uza mu iteraniro no kubona buri wa gatandatu uza ku isabato ntabwo bivuga ngo wabonye agakiza biratandukanye ushobora kuba ku rupapuro rw'itorero reka mwite urupapuro ushobora kuba ku ikayi ushobora kubuzwi ufite adresse utari umukirisito ibyo ni ibintu bitandukanye rero ndifuza yuko tuza kubitandukanye duhere hasi tumenye ngo iyo tuvuga itorero tuba tuvuga iki iyo tuvuga umuntu wakijijwe tuba tuvuga iki asigaye nitumenye kumenya ibyo bintu turaza kwibaza ngo ese koko bazajyana mu ijuru kuko ntabwo kujya mu ijuru no kujya mu ijuru nacyo ni ikindi kintu hari n'abatamera ku ijuru ribaho kandi baba mu itorero kubera afite izindi papa zabasinye mu itorero reka tubanze twiga ibyo ngibyo umpaye uburenganzira twahera kuri kimwe hera hasi asigaye tukamenya uko tugiye kwiga nibyo tugiye kuganiraho tuzafata abantu ngo tubashyire mu rujijo bibaze ngo niba babona basabanye mu itorero bari mu madini bakabona abakristo ya ibyo ni ibintu bitandukanye itorero ni dini no gukizwa ni ibintu bibiri bihabanye n'uko ijambo ry'imana ribivuga urakoze cyane imana iguhe umugisha aho ndahagaruka mu kanya nagira ngo mbaze monique umpaye kugira ibindi bibazo byinshi ariko nagira ngo mubaze Monique iyo bavuze idini n'itorero ubyumva ute ubasha kubitandukanya ute mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo wabibwira umuntu akabyumva w'umukristo iyo bavuze idini n'icyo bita itorero ubitandukanyiriza hehe murakoze ndabashimiye kubw'iyo nsanganyamatsiko turi kuganiraho hereye ku idini idini nabifata nk'inyubako cyangwa nabifata n'ahantu twese tujya gushaka imana aho duhurira muri make ariko itorero ijambo ry'imana ryarambwiye ngo itorero riba mu mutima kuko itorero ntabwo ari izi nsengero dusengeramo nuko warabanje ukamenya kristo n'umwami n'umukiza ukareka icyaha n'ingeso zacyo cyose biguha kuba umukandida mu itorero yego nibwo uba ubaye umunyetorero kuko n'ijambo ry'imana ratubwira ngo kristo azaza gutwara itorero bivuze ngo azaza gutwara umuntu wamwiringiye ntabwo azaza gutwara izi nyubako dusengeramo imana iguhe umugisha cyane Monique Imana iguhe umugisha mwinshi hari akantu nyunguyeho cyangwa se uvuze uragira uti ntabwo itorero rihwanye n'aya madini amadini n'aho duhurira amadini nabigereranya nk'inyubako ariko sema ubyumva uti urakoze cyane ndifuza ko tajya muri terminoloji cyane cyangwa usobanura ijambo ngo itorero rivuga iki idini rivuga iki kuko abantu barabizi ugiye no mu bushakashatsi bisanzwe bakubwira amatorero bakubwira amadini icyo bisobanura ariko si cyo ngambiriye ntabwo nshaka kujya mu terminoloji ngo bihuriye ahangaha aho bihuriye n'ahangaha aho bitaniye n'ahangaha nabyo ndabizi ariko si cyo ngambiriye sinshaka gufata umwanya wo gusobanura itorero n'idini nshaka kubabwira icyo itorero rya kristo rivuga icyo gusa nicyo ngambiriye kuko nicyo gifasha abantu naho ibindi impamvu nari nkubajije ako kantu udusanga abantu benshi bitiranye idini n'itorero rya kristo urugero ndaguha urugero bibiliya itubwira ko nta torero cyangwa se nta dini nta torero icyo twe twita itorero bisanzwe ritazavamo umugeni
tukiraho rero nagira ngo abantu babanze bamenye ko hari idini ariko idini rikavamo itorero rya Kristo nimba ntibeshye aho hantu ubwo rero niko kanajya ngo tubanze dukuremmo abantu batabisobanukiwe bamenye ko mu madini yose hari mitorero icyo bita itorero rya Kristo kandi Bibiliya iratubwira ngo iryo torero riri mu ibanga rizwi na Kristo wenyine hanyuma tuvuye aho ngaho turashaka gusubira ku ngingo twari twavuze ese koko abantu babarizwa muri aya madini abantu tubona bajya ku rusengero ku cyumweru abantu tubona bajya muri ADPR abantu tubona bajya mu restoration abantu tubona bajya mu matorero cyangwa icyo twita madini atandukanye aba bantu niko bose bujuje agakiza urakoze cyane reka mvuge muri aya magambo makeya ariko ndizera ko harabo bifasha kandi benshi batabisobanukiye barabimenya ikintu cy'ambere nuko iyo tuvuga ngo umuntu agiye kwitorero abari kuvuga iki mu buzima mu busanzwe iyo tuvuga ngo umuntu agiye kwitorero twagombye kuvuga ngo nabantu nihuriro ry'abantu bakijijwe bakiriye Yesu bahuriye hamwe icyo gihe tuba tugiye ahandi twita ngo ni ku idini kwitorero kunyubako ariko iyo tuvuga ngo tugiye kwitorero mu buryo bw'umwuka ntabwo tuba tugiye kuri ya myubako kuko inyubako nyayo n'itorero nyaryo riba mu mutima w'umuntu kuko biri tubwira inyubako nyayo itorero nyaryo ni twebwe ubwacu kuko biri tubwira ngo turi insengero z'Imana imitima yacu n'iyo nsengero mayani magambo Imana ituye mu mitima Imana ntabwo ituye mu nyubako Imana ntabwo ituye ntabwo ituye aho twita ngo ni mu matorero cyangwa se mu madini Imana ituye muri twebwe rero hariya duhurira twese ni nahagereranya nko kujya ku isoko kubera iki miganyije n'isoko kuko ku isoko niho buri wese azana icyo yahawe icyo umugisha Imana yamuhaye akawushyira ku isoko kugira ngo nabandi baje kugura shaka kubabwira iki nuvuga ngo kuri rya torero kuri za mpano kuri rya dini niho abantu baza bakinjira mu itorero noneho muri rya torero akaba ariho buri wese ashobora kwakira akashobora guha uwima icyo Imana yamuhaye bisobanura muri aya magambo ni ukuvuga ngo muri rya dini tuza guhurira muri ya nyubako kugira ngo uw'Imana yahawe impano runaka ashobore kuyikoresha n'undi wahawe indi nawe ayikoreshe kugira ngo wa mubiri wa Kristo ushobore kuzuzwa ushobore kubona Imana mu yandi magambo rero iyo tuvuga ngo tugiye kwitorero ntabwo tuba tugiye kugira ngo dukizwe oya kwitorero ni ihuriro ry'abantu bakijijwe ni ihuriro ry'abantu bavuye mu mwijima ni ihuriro ry'abantu bavuye babonye umucyo wa Kristo bagahurira aho ngaho kugira ngo buri wese ajye guhamya ajye gutangaza icyo Kristo yamukoreye ari bivuga ngo hari nabandi bitirirwa ko baje hahandi ariko bakaza ntabyo bahawe mbibutse yuko abantu bose bari mu itorero abantu bose bari mu madini abantu bose bari mu nyubako ntabwo bigeze bahura na Kristo oya ariko bashobora kuba barumvise Kristo bakaza rero baje kureba ku Kristo ariko bakaba bicayemo batarahura nawe rero ikintu abantu rero batazi kandi ikintu gitera urujijo nuko bagira ngo kwicara muri rya dini kwicara muri rya torero ribahesha uburenganzira bwo kwitwa abakristo biratandukanye munyumve neza biratandukanye kuba pasiteri akuzi kuba mwarimu akuzi kuba abarizwa muri korari kuba uri umuhanuzi kuba uri umunyamasengesho kuba umuvugabutumwa kuba uri ikindi bitandukanye no kuba warakijijwe niyo mpamvu nshaka gusubiza ikibazo wambajije ngo bose bazajya mu ijuru mbabwire ngo bose ntabwo bazajya mu ijuru kuko bose abantu bose baza muri ya nyubako ntabwo bakijijwe kuko hari abaza baje kureba hari ubuhamya ngewe nzi neza kandi niboneye hari abaje baje gushaka amafaranga muri business niba yaraje akayabona azagumamo hari n'abaje barayabura ari baje gushaka basubirayo uwo rero waje gushakira mu itorero arayabona azagumamo ariko na itorero rya Kristo niri Kristo naza gutwara itorero ntago azajyana wa wundi uje washaje gushaka urubyaro akagira amahirwe akarubona azaguma muri rya torero kuko yabonye rwa rubyaro ariko ntazajya mu ijuru kubere ko ntabwo icyo yaje gushaka si agakiza si Kristo yaje gushaka umugabo cyangwa umugore ariko yaramubonye nuwaje gushaka ikindi nawe akaba yarakibonye kuko Kristo ariho byose kandi mbibutsa yuko Kristo avubira imvura ababi n'abeza bivuga ngo uri wese uje kwa Kristo aramugirira neza kandi kugirirwa neza kwa Kristo ntibivuga ko wabonye agakiza oya ushobora kuza ukanasenga Imana ikakugirira neza ariko nta gakiza ufite ushobora kuza ufite icyifuzo Imana ikagikemura rwose ikakugirira neza ariko nta gakiza ufite nashaka gusubiza nkubwira ngo abantu bose tubana mu matorero tubana mu madini tubana dusengana tubana mu nshingano ntabwo bafite agakiza kuko agakiza kaba mu mutima ntabwo kaba mu nyubako urakoze cyane Imana iguhe umugisha mwinshi mbese birumvikana ko
abantu bose bari mu idini, abantu bose bari mu matorero, icyo twita amatorero, ntago bose ariko bakijijwe. Kubera ko harimo abaje bafite izindi nyungu, harimo abaje bafite ibyo bakurikiye, badakurikiye Yesu utanga agakiza. Ndakeka ruko nguko wabo bisobanura. Nibyo bisobanuye ariko nkurikiza umurongo wa Bibiliya kuko hari abantu bavuga ngo arabeshya avuze ibintu bitari byo. Wibutse yuko Yesu yigeze kugaburira abantu. Agaburira abantu baramukuriye ku musozi, arabicheza arabagaburira, bararya barahaga. Umunsi ukurikiyeho baragaruka kuko bari bazi ko Yesu atubura imitsima. Bararya. Uwo munsi Yesu ntabwo yabahaye imitsima. Yarabwiye ngo ni njye umutsima wavuye mu ijuru. Barangiza abaje bakurikiye ya mitsima basubira bati twebwe ntabwo twarya umuntu. Ni gute umubiri wawe tuzawurya? Turakuzira mwene Maria, tuzi na Yosefu, tuzi n'ubuzima bw'iwanyu, uri umubaje. None tuzakurya gute? Kuko bavuze ngo ninge mutsima, ninge maraso, ninge barahunga. Abandi bamaze kugenda Yesu arababwira ngo namwe murajyaho. Yesu aravuga ngo, Yesu arabaza ngo namwe murasiga muragenda. Kuko bari bazi Kristo yibaravuga ngo twakuvaho tukajya hehe. Yari magambo abantu bose, abantu benshi baraje bakeneye imitsima. Bayibuze bageze baragenda. Hari nabandi bayibonye bagumamo ariko imitsima y'isi atari umutsima y'ubugingo. Harababonye mwitororo harabonye mutsima y'ubugingo n'imitsima y'isi rero muri iryo torero hari abantu babiri hari bafite imitsima y'isi n'imitsima y'ubugingo rero kubatandukanya ukoresha amaso y'umubiri biragoye biragoye ariko nanone hari igihe umwuka wera agira abantu neza bakamenya abantu baje gushaka imitsima yo mwisi akaba nabona baje gushaka imitsima y'ijuru rero tubatandukanye ntibatari kugusha nuhura n'umunyetorero waje gushaka imitsima y'isi mwitorero nta kibazo nuhura n'umuntu waje gushaka imitsima y'ijuru akanayibona nta kibazo rero birasaba kumenya ngo muri iryo torero wahuye nande nuwahuye na Yesu cyangwa nuwahuye n'imitsima yaje gushaka Imana iguha umugisha mwinshi cyane ndagira ngo tugire inama aba bantu ndavuga abantu baje gushaka imitsima mu itorero ariko bataje gushaka Kristo kuko twahereye ku ngingo cyangwa se ingingo twizeho iravuga ngo mbese ko aba bantu bose barimo barakora imirimo y'Imana mu matorero bari mu matorero ikivunge ese aba bantu niko bakijijwe ese ijuru ryo bazarijyamo ibyo ngibyo twamaze kubona ko dukurikije ubusesenguzi n'uburyo mwabivuzeho n'ijambo ry'Imana ribivugaho twamaze kubona ko aba bantu bose atari ko bazajya mu ijuru siko bakijijwe kubera iki kubera ko hari abaje bashaka imitsima ariko badashaka Kristo ngo abahe ubugingo Imana ibahe umugisha nagira ngo rero dusoze tujye inama dutanga inama niki wabwira aba bantu Monique niki wabwira aba bantu baje biruka nk'inyuma y'imitsima iri mu matorero nyuma y'imitsima iri mu madini ariko batiruka nk'inyuma ya Yesu ushobora gutanga agakiza n'ubugingo ndagira ngo umfashe ugire ikintu babwira cyahindura ubugingo cyangwa cyahindura imitima yabo Murakoze ndabashimiye kubwo amagambo meza mutugejejeho inama nabwira abakristo bari muri uru rugendo rujya mu ijuru nababwira ngo nibabe maso kuko batazi umunsi n'isaha bagira gukiranuka kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo agakiza kava ku Uwiteka niwe gihome kibakingira mu gihe cy'ibyago no mu gihe cy'amakuba ndagira ngo mbabwire ngo bagire kumenya labine sirebo tayigude nibongere basogongere neza bamenye umwami bakurikiye bagire kwera imbuto mu gihe gikwiye no mu gihe kidakwiye kugira ngo ubwo umwami azabagarutse haleluya amen bazicarane nawe muri cya gitaramo cyabera niyo nama nabagiraga ngo babe maso bicishe bugufi bagire kwirinda bagire kuba maso kuko turi muri iyi si dufasha igihe mu ntambara kandi mbibutsa yuko turabashyitsi ndetse n'abimukira muri iyi si kugira ngo rebo enesire botayigude bongere bayungurure amagambo y'ubwenge Uwiteka yagiye ababwira bongere bayishyire kundi bayumutima kugira ngo rebenesire botayi batazagirwaho n'umugayo n'uburiganya bwa Satani Yesu adufashe kanda tugire neza nuko mube maso urakoze Imana ikwishimire Monique aha ngaha tutarasubiza ijambo se mahoro ngo agire inama atanga kubijyanye n'ijambo ry'Imana
kuri aba bantu baje bakurikiye imitsima ariko ntibakurikire Kristo, ngira ngo hari ikijambo ry'Imana ribivugaho nkuko se mahoro yaramaze kubivuga. Hari abantu baje bakurikiye imitsima kuri Yesu mu gihe cyashize, birangije imitsima n'amafi bishize Yesu baramusiga barigendera. Bamaze kugenda basubira inyuma ntibagumana na Yesu. Abo ngabo ese niki bibiri ibavugaho? Ese igihe cyabo kimeze gute? Nagira ngo turi kubagira inama, turi kubaha inama, nanjye ntanga iyi nama. Yewe muntu waje mu itorero, waba waragiye mu idini runaka, ukurikiye imitsima, ukurikiye indamu, ujyanywemo n'ibindi, wenda wagiye ukurikiyemo umugore runaka, yenda wagiye ukurikiyemo umugabo runaka, ariko ntiwakurikira Kristo, niyo mpamvu ibintu bivangavanga, niyo mpamvu wirirwa uteza akaga itorero, wagiye ukurikiranye amafaranga, ugenda ukurikiranye business, niyo mpamvu ibibazo biri kuvuka mu murimo w'Imana, wihishe mu baririmbyi, uri gusenya umurimo w'Imana kuko utakurikiye Kristo, ahubwo wakurikiye umutsima. Nanjye ndaguha iyi inama, ndagira ngo usubire inyuma, tangira bundi bushyashya, wizere Kristo nk'umukiza wawe, uhinduke, uhindurirwa amazina, Imana ibone kutaje ishakaho imigati uretse ko nayo igifite, ahubwo ubanze ushaka agakiza. Ijambo ry'Imana rivuga iki? Riravuga muri Matayo 6:33, haravuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongererwa. Yewe muntu wagiye mu barokore bakubwira ko kujya gukizwa, iyo ugiye mu barokore amafaranga yawe ya savinga kubera kutabasha kuyatanga mu bindi bintu, ndagira ngo nkubwire ko ibyo si byo by'ingenzi, banza ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, hanyuma n'amafaranga uzayabona, kuko ababa muri Yesu ntago aribo batindi, ababa muri Yesu ntago aribo bakene inyuma y'abandi, ahubwo turi abatunzi. Haleluya! Kuko dufite ubutunzi bwacu buhishwe. Bibiliya iravuga ngo dufite ubutunzi buhishwe ahantu h'agaciro mu ijuru, aho inyenzi zitagera, amafaranga amabanki yashya, yafatwa n'inkongi z'umuriro amabanki agashya, ariko twebwe, haleluya, aho twabitse ubutunzi bwacu ntago bukorwaho n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Imana iduha umugisha, kandi Imana ibaha umugisha kudutega amatwi. Semahoro, ngira ngo ugire inama aba bantu, tubone gusoza iki kiganiro tubasengera Imana. Mwitorero ni byiza, ariko inzira y'agakiza, inzira yo kujyana abantu mu ijuru ntabwo iri mu itorero. Inzira ijyana abantu mu ijuru ni ku Mana. Inzira ijyana abantu mu ijuru ni Yesu Kristo wenyine. Yesu yarivugiye, arirahira ngo ninge nzira, ninge kuri, ninge bugingo. Aravuga ngo ntawe uzajya kwa Data ntamujyanye. Mbibutse yuko aba bantu yabwiraga, aba bantu yabwiraga aya magambo bari babanaga nawe. Iyo usomye imirongo ikurikiyeho, hari uwitwa Tom, uyitoma yari umwe mu bigishwa be, hakaba n'uwitwa Filipo nawe yari aramuhamagaye. Ariko iminsi yose babanye ntabwo bari barigeze babona agakiza, ntabwo bari bazi Yesu, kugeza igihe Yesu yabasezeye yaravuga ngo ndagiye. Ariko baramubwira ngo noneho rero, Tom aramubwira ngo databuja ntituza ahujya, kandi wibuke yuko babanaga na Yesu, ntabwo tuza ahujya. Yesu ngo igihe twabanye inzira ntabwo muyizi, kandi twarabanye. Uyu Filipo aramubwira ngo noneho rero niba ari uko bimeze ngaho twereke Data. Bisa ngo ntabwo uzi Data, kandi unzi, aravuga ngo uyubonye, ubonye na Data. Mwari magambo babanaga na Yesu ariko batamuzi. Nshya gutangariza abantu, agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya! Yesu niwe kuzuka, niwe ubugingo. Ntawe ushobora kujya kwa Yesu atamujyanye. Nibyo. Nongere mbabwire abantu b'Imana mwe, mbabwire ngo abantu bishe Yesu, abantu babambye Yesu ni abanyetorero. Mbabare mu nyumva, abantu bajya gusoma Bibiliya, abantu babambye Yesu, abantu bagambaririye Yesu ni abanyetorero, ariko ntabwo bari barakijijwe. Nshaka kubabwira ngo hari abantu bitwaza ko bakijijwe, abantu bitwaza amadini bagakora ibyaha, ariko Kristo yaje mu muntu atanga akiza. Haleluya! Yarambwiye ngo mbagire inama. Nshaka kubabwira inama, ikintu cya mbere bakeneye ni iki? Ni ukubanza kumenya agakiza ni iki. Agakiza si ukubatizwa, umwumve neza, agakiza si ukubatizwa, agakiza si ukubarurwa mu itorero. Agakiza ni iki? Ni ukwemera gupfa na Kristo ukazakora na Kristo. Haleluya! Ni ukwiyambura umubiri wa kera, ni ukwiyambura Adamu. Adamu wa kera. Adamu wa mbere ukambara Adamu wa kabiri. Ni byo. Ni magambo, ni ugupfa ku byaha, ukazuka ku mwuka wera. Ni ukutayoborwa na kamere, ukayoborwa n'umwuka wera. Haleluya! Niyo mpamvu Yesu yatanze ubuhamya, aravuga ngo abayoborwa n'umwuka wera. Yego. Ni uyoborwa n'umwuka wera, ni uwapfuye ku byaha akongera akazuka na Kristo. Yego. Ni we wakijijwe. Mu yandi magambo, ishyirwe hejuru. Inama twabagira ni iki? Ni ukuva ku mazina
bagakira Kristo. Kandi umuntu yakire Kristo ni ugupfa ku byaha bakongera bakazuka na Kristo. Pawulo aravuga ngo nabambanwe na Kristo. Iki yabambwe ni iki? Umubiri n'ibyaha byabambwe. Nabambwe na Kristo nzukana nawe. Aravuga ngo singi ukiriho ago ni Kristo uri muri mu yandi magambo. Haleluya. Si wa wundi wa kera. Abyandikira Abaroma arababwira ngo nabambanwe arababwira ngo duhinduke tugize imitima mishya mu yandi magambo dufe ku byaha tuzukana umubiri wa Kristo. Rero inama nababwira ngo mubanze mufanda Kristo. Muze mwitorero mwarafanye na Kristo ariko mwarazukanye na Kristo. Niyo mpamvu ya sosiye arababwira ngo niyo mpamvu rero hatari umuntu ukwiriye kudutekereza ngo dufate ukurikije uko batubonaga kera. Yego. Ntawe utukwiriye kudutekereza uko batutekerezaga kera. Cyane. Kwakiriye Kristo twafuye twafuye ku ntambwe haleluya twafuye ku magambo twafuye ku maganya mu yandi magambo umuntu wakiriye Kristo ntambuto ya kamera ashobora kumubonaho haleluya yapfuye kuri ibyo byose yazukanye na Kristo bavandimwe rero ngewe inama nabagira ni iki nukuza mu itorero barapfuye kuza barapfuye kuri kamere wa mbere barapfuye kuri Adamu wa mbere bakazuka muri Adamu wa kabiri kandi Adamu wa kabiri sugengwa n'amategeko oya sugengwa n'amategeko mubyumve neza sugengwa n'isabato sugengwa n'icyumweru sugengwa n'ibyo abapasteri bavuga cyangwa n'ijambo ry'Imana ngo nugengwa ni nuri muri we icyamukoresha Imana ibahumugisha ndagushimiye cyane se mahoro ndagushimiye Monique Imana ibahumugisha bene data mwadukurikiranaga kuri kamera za Kwizera Yesu TV turabashimiye tubasabiye umugisha tubasabiye amahoro twari dushoje tuduha inama nkuko twatangire kunsanganyamatsiko ivuga ngo ese koko abantu tubona mu matorero aba bantu niko bafite agakiza cyangwa niko bazajya mu ijuru kubera ko twari tuzi ko hari abantu benshi bagiye batubwira mu zatuvuganire hari ibintu twibaza byabaye ngombwa ko tubivugaho kandi ndabizi neza ko bantu mudukurikiye wenda mwanyuzwe ni mutanyurwa muzabyandika muri comment turangize tuzabigarukeho mu kiganiro cy'ubutaha Imana ibaho umugisha rero twavanyemo ibisubizo bivuga ngo abantu bose bari mu matorero bari mu madini ntaga ariko bakijijwe kuko dufite ingero nyinshi twagiye tubona twagiye dusoma ijambo ry'Imana tubona ko hari abantu benshi bari mu matorero ariko batakijijwe batigeze bakira Yesu Kristo nk'umukiza ahubwo bakiriye Yesu nk'umuhango kugira ngo babashe kwinjira muri ayo madini n'amatorero kugira ngo bashe kugera ku byo bashaka kugeraho bwabo butunze n'izindi nyungu. Nangere nkugaruka kugira uruvuze. Ntabwo bigeze bakira Yesu. Bisanze mu nyubako. Ehe. Kristo ntabwo wamutakaza. Ntabwo wamurekura. Ntabwo wamurekura. Ntabwo twumufata. Kristo ni wudufata. Yego. Ntabwo dufata Kristo. Kristo ni wudufasha. Yego. Kandi yarivugiye ngo umuntu ufashe mu biganza byanjye. Nta mwanzi no mushobora kuvumvunuramo. Ni ukuvuga ngo umuntu wafashe agakiza ntabwo yagatakaza. Haleluya. Kuko ni Kristo umufasha. Kuko Kristo aradufasha. Muri bwa buzima bwo mwitorero bagira ngo nabo bafashe Kristo bafashe kuri Kristo kavugura urugero mukampaye mbyumve neza ushobora kujya mu makara ahantu bari gucuruza makara kuko wiceye kuri ya makara ya vumbi rya makara mbese n'ukuntu babyita none ugasanga urimo gusana makara abantu bakubona kugira ngo ucuruza makara kandi nyamara ntabwo uri umucuruzi wa makara utari umucuruzi wa makara ukaza ibiciro bya makara kuko bagusanze uri umucuruzi wa makara cyangwa se urimo gucuruza ubufu busanzwe ubutumuka none kuri cyacuma uko wica gwarwa n'icyuma none ukabona bafite bakubona ufite ubufu ubucuruzi ubufu kandi ntabwo ufite kubera iki abantu bisanze mu itorero bisanze mu madini bisanze mu nyubako barimo kwibonaho iyo shusho bagira ngo bakire gakiza kandi ntako bakiriye rero ntabwo bigize biyakira gakiza ntabwo bisanze muri rwo buzima ariko batarigize bakira gakiza abo nibo batukisha umurimo w'Imana nibo batukisha itorero ntabwo barigeze bakira Kristo kuko wakire Kristo ntabwo yamurekura urakoze Imana iguhe umugisha cyane dusoje tuvuga ngo mwakire Kristo nk'umukiza kuko Kristo ni utanga agakiza Imana ibahe umugisha tujye gusoza n'ubundi dusenga Imana hanyuma bagenzi banjye nagira ngo batange nimero za telefone zabo kugira ngo wenda hari abo mwifuje ko musengana nabo ku nama n'ibindi muzabashe kubabona twahera kuri Monique mwatanga nimero zanyu za telefone murakoze nimero yanjye ni 072 78 443 23 iyo ni ya Tigo ya MTN ni 076 16 49 995 murakoze Yesu abahe umugisha kone yanjye ni 07 78 5 4 4 7 iri no kuri WhatsApp murakoze Imana abahe umugisha nabifuriza kwakira Yesu aho kugira ngo mwisange mu nyubako mwitwa mufite agakiza kandi
nta kumufite mane ho mugisha murakoze cyane nangeze nimero yange ya telefone ni agasaraba 25 07 75 13 217 Imana ibane namwe nagira ngo Monique asoze adusengera Imana turagushimye Imana yacu haleluya tugushimye ku izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tusoje iki kiganiro tugushimira ko wabanye natwe ubuntu bwawe nibambe nta yindi Imana iri ihwanye nawe uretse ukwiye gupfukamirwa no gushimirwa nyemerera uwite turakwinginze n'ubundi ngo iki kiganiro gifasha abacyumva kugira ngo gihindure abantu benshi bari bari mu matorero ariko batarakiriye Kristo bongere bahinduke abari barashitse n'izina rya Yesu imbaraga abari babuze uko bagira wongere ubavubira imvura y'urujojo ubuntu bwawe nibambe bukomeze gusaga nyemerere Kristo wamamare ku buzima bwabo labine sirebotayi wongere ubegere kuruta mbere kuko ni wowe mfura yo kuzuka mu bapfuye ni wowe utanga ku bantu babuze amahoro ni wowe wegera umuntu abuze uko abigenza ari wenyine nyemerera umuntu ubwawe ukomeze gusaga ni rebota lepo sirebo labe sirebo tayi dusenze twize kuri ko ari ibyo uhinduye kandi neza ikomeze gusaga ku bantu bawe tubisenze tubyize ku bw'izina ryawe gera Yesu Kristo amen amen murakoze